Yesu ashimwe bene data, ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Imana y'amahoro ikomeze ibane namwe aho muherereye hose mu mpande enye z'isi. Imana ikomeze ibiteho kandi ibahe amahoro itanga. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, tugiye gutangira dusenga. Turagushimye Mana nziza, tugushimiye kugira neza kwawe, dushimiye ko ubanye natwe ukaturinda. Mana wagize neza, icyubahiro ni icyawe. Tugeze imbere yawe Mwami, duciye bugufi kugira ngo ushyirwe hejuru, twese utuboneze rwose, dukureho umugayo wose watugaragayeho mu byo twavuze, mu byo twatekereje, mu byo twakoze. Mwami tubabarire, utwirishe amaraso y'umwana wa Yesu Kristo. Ukimara kutubabarira, uzubane natwe muri uyu mwanya wo kuririmba, twemerere iyi ndirimbo ikubere umubavu uhumura neza, kandi icyo twanze ni ukora kwa Satani ingabo ze mu izina rya Yesu. Tume Mwuka Wera kugira ngo aganze ategeke mu ruhande rwacu none n'iteka ryose, amen. Tugiye gukomeza turirimba indirimbo ya 424 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Iteka nagendaga ndemerewe n'ibyaha, ntihagire ikibasha kumara umubabaro. Ndashima umusaraba, ndashima ya mva nziza, ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu. Kugeza ubwo nageze ahantu heza cyane hangiriye umumaro, ntazibagirwa ukundi. Ndashima umusaraba, ndashima ya mva nziza, ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu. Iri ni itangiriro ry'umunezero wanjye, aha ni umutwaro wamvuye mu mugongo. Ndashima umusaraba, ndashima ya mva nziza, ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu. Umusaraba mwiza ni umuntu abonera abagabo batatu bakamuhumuriza. Ndashima umusaraba, ndashima ya mva nziza, ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu. Ku musaraba mwiza ni umuntu abonera urwandiko rw'ijuru rutari urw'itorero. Ndashima umusaraba, ndashima ya mva nziza, ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu. Umugabo nta bwenge yagiye nta rwandiko, agira ngo azinjira nk'uko abandi binjira. Ndashima umusaraba, ndashima ya mva nziza, ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu. Nuko ageze ku irembo bamubaza. rwandiko rw'akatanga ka mbere, asanga atarufite. Ndashima umusaraba, ndashima ya mva nziza, ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu. Mu rubavu rwa Yesu havuyemwo amaraso y'uruzi rw'ubugingo, yoza umutima wanjye. Ndashima umusaraba, ndashima ya mva nziza, ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu. Gira umwete winjire mu maraso ya Yesu, uzashiraho inenge mu mutima wanduye. Ndashima umusaraba, ndashima ya mva nziza, ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu. Ndashima umusaraba, ndashima ya mva nziza, ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu. Amena. Umuririmbyi aratubwiye ngo iteka nagendaga ndemerewe n'ibyaha, ntihagire ikibasha kumara umubabaro. Imana itugirire neza. Bene data, twari tugowe, twari tubabaye, twari dupfuye twishwe n'ibyaha, ariko Yesu ageze mu buzima bwacu, Yesu ageze muri twe, umubabaro urashira, agahinda karashira, ubuzima burahinduka. Oh haleluya! Nanjye ndashima Yesu ko yabanye natwe, ndashima Yesu ko yatwitangiye. Ni ukuri twari turemerewe n'ibyaha n'ibicumuro, nta cyabashaga kutumara umubabaro, ariko Yesu aratwitangira, apfa ku musaraba kugira ngo tubabarirwe ibyaha n'ibicumuro, kugira ngo tubone ubugingo buhoraho. Imana itugirire neza bene data, nimureke ubu buntu twagiriwe, nimureke ubu buntu twahawe, tubuhe agaciro uko bwije n'uko bukeye, twe kubupfusha ubusa, kubera ko turi abanyamahirwe, kubera ko twabonye Yesu Kristo akadupfira kugira ngo tubabarirwe. Imana itugirire neza. Buri muntu wese unkurikiranye ndamwinginga kugira ngo ubu buntu yagiriwe ntabupfushe ubusa. Imana itugirire neza. Ngo ndashima umusaraba, ngo ndashima ya mva nziza, ngo ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu. Oh haleluya! Mwene data, turashima umusaraba, turashima ya mva nziza, turashima wa musaraba Yesu Kristo yabambweho, turashima ya mva nziza, ariko ikiruta byose turashima Umwana w'Imana Yesu Kristo ko yemeye kudupfira, ko yemeye kutwitangira, ko yemeye gukubitwa ku bwacu, ko yemeye kubabazwa ku bwacu, ko yemeye gutotezwa ku bwacu. Oh haleluya! Turashima Yesu ko yemeye kutwitangira kugira ngo tubabarirwe ibyaha n'ibicumuro. Imana itugirire neza. Ngo ku musaraba mwiza ngo niho umuntu abonera urwandiko rw'ijuru rutari urw'itorero. Bene data, muri uru rugendo tunyuramo, muri uru rugendo dutambukamo tujya mu ijuru, niho umuntu abonera uko umuntu yitwara mu byo umuntu akora, niho umuntu abona ibizamuherekeza. Ibyo ngibyo ni rwo rwandiko rw'ijuru. Gukora neza, gukiranuka, kwirinda ikibi n'igisa nacyo, kwirinda, uru ni rwo rwandiko. Oh haleluya! Nirwo rwandiko tubonera muri Yesu Kirisito. Ni ukuri ntabwo ari urw'itorero, ntabwo abo dusengana aribo bazaduha urwandiko, ntabwo abo dukorana umurimo aribo bazaduha urwandiko, ahubwo ni wowe, ni ngewe kurushaka urwo rwandiko rw'ijuru. Ukora ibyiza, ukora ibyo gukiranuka, wirinda icyaha n'igisa nacyo, ukora ibyo data ashaka, nanjye nkora ibyo data ashaka. Urwo ni rwo rwandiko rw'ijuru. Oh haleluya! Urwo ni rwo rwandiko ruzaduherekeza. Imana itugirire neza. Mwene data unkurikiranye, ndakwinginga kugira ngo uru rwandiko nawe urushake, kuko nta wundi uzaruguha. Itorero ntago rizaruguha, abamusengana ntago bazaruguha. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo ukore ibyiza, ukiranuke, kuko urwo ni rwo rwandiko ruzaguherekeza. Imana itugirire neza. Umugabo nta bwenge ngo yagiye nta rwandiko, ngo agira ngo azinjira nk'uko abandi binjira. Oh haleluya! Imana idufashe cyane. Bene data, ntabwo umuntu apfa kugenda uko abonye, ntabwo umuntu apfa kugenda ngo yinjire, hari ibyo agomba kuba yarakoze. Imana itugirire neza. Umugabo nta bwenge we yagiye nta rwandiko, yagiye nta mirimo, yagiye nta bikorwa byiza, yagiye atarakiranutse, agira ngo azinjira nk'uko abandi binjira. Ariko ndagira ngo mbabwire bene data, ntabwo ari ugupfa kwinjira. Muririmbyi yuzuye umwuka araririmba ngo abazajya muri icyo gihugu ngo bazaba bambaye imyenda yera. Mwene data, iyo myenda yera ni ugukiranuka, ni urukundo, ni ukwirinda, ni ugukora ibyo data ashaka. Ibyo ni byo bizaduherekeza. Mwemerera rero ukomeze nawe ukora imirimo myiza, kuko twaremewe imirimo myiza muri Yesu Kirisito. Iyo Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo. Imana ikidushakaho ni uko dukora ibyiza. Ni ukuri reka mbabwire, Imana yaduhaye umwana wayo Yesu Kirisito kugira ngo adupfire, nayo idushakaho inyungu ko dukora ibyiza, kandi tugabwira n'abandi ko Imana iriho, tukabwira abatayizi ko iriho. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo ukore umurimo w'Imana, ukore ibyo Imana ishaka, kugira ngo uzabone uko winjira. Imana itugirire neza. Ngo ni uko ageze ku irembo bamubaza urwandiko rw'agatanga ka mbere, asanga atarufite. Mwene data, ndagira nkubwire ngo kora imirimo myiza, ukora ibyo gukiranuka, ukora ibyo data ashaka, kuko nitugera ku irembo bazatubaza urwo rwandiko, nitugera ku irembo bazatubaza uko twitwaye, nitugera ku irembo bazatubaza uko ibyo twakoze. Imana itugirire neza. Wowe nkurikiranye, ndakwinginga kugira ngo ukore ibyo Imana ishaka, ukiranuke ku gato no ku kanini, wirinde ikibi n'igisa nacyo, wirinde icyaha n'igisa nacyo, kugira ngo nugera ku irembo uzabone uko winjira. Imana itugirire neza, kugira ngo nugera ku irembo utazasanga wararuhiye ubusa, utazasanga utarakoze ibyo data ashaka. Tangira uyu munsi wisuzume, urebe ko uri gukora ibyo data ashaka, urebe ko uri kwitwara neza, urebe ko urwo rwandiko rufite, ko uyu munsi utunguwe wakinjira nk'uko abandi binjira. Imana itugirire neza. Ngo mu rubavu rwa Yesu ngo havuyemo amaraso, ngo y'uruzi rw'ubugingo. Oh haleluya! Ngo yoze umutima wanjye. Imana itugirire neza. Bene data, mu rubavu rwa Yesu ubwo yari ari ku musaraba havuyemo amaraso y'uruzi rw'ubugingo. Oh haleluya! Ayo maraso niyo yogeje imitima yacu, ayo maraso niyo yatuboneje rwose, adukuraho ikibi n'igisa nacyo. Turashima Yesu, turashima Yesu, turashima aya maraso. Oh haleluya! Kandi aya maraso yatugaragayeho, ntituba tukiri abanyabyaha, ahubwo tuba turi abakiranutsi. Imana itugirire neza. Ni ukuri twagiriwe ubuntu, ubuntu buhebuje. Mureke tujye tubizirikana uko bwije n'uko bukeye, dushime Imana, dushime Yesu Kirisito. Oh haleluya! Ngo gira umwete winjire mu maraso ya Yesu, ngo uzashiraho inenge mu mutima wanduye. Imana itugirire neza. Mwene data unkurikiranye, ngira nkubwire ngo gira umwete winjire. Mu maraso ya Yesu uzashyireho inenge, uzashyireho ikibi cyose, ushireho kamere, ushireho ibidafite umumaro, ushireho ibikwanduza, kugira ngo umutima wawe uke rwose, kugira ngo umutima wawe ubonere mu izina rya Yesu. Kubera ko reka nkubwire, ni ukuri iyo amaraso atugezeho aratuboneza rwose, akadukuraho umwanda uwo ari we wose, akadukuraho ikizinga icyo ari cyo cyose, akadukuraho umunkanyari uwo ari we wese, akadutandukanya n'ikibi. Aya maraso, oh haleluya! Niyo mpamvu nkwinginga mwene data ngo gira umwete winjire. Amaraso ya Yesu aracyatemba, ni ukuri ndakwinginga kugira ngo winjire, ushireho inenge mu mutima wanduye. Nicyo Imana idushakaho. Imana ishaka ko twiboneza nk'uko nayiboneye, kandi Imana ntabwo yigeze iduhamagarira kwanduzwa, ahubwo yaduhamagariye kwezwa. Niyo mpamvu mbinginga bene data kugira ngo buri wese yisuzume, nasanga hari aho yagiye kure y'Imana ace bugufi, kuko twagiriwe ubuntu, kandi ubuntu twagiriwe ntabwo buduha uburenganzira bwo gukora ibyaha. Bene data, ndabinginga kugira ngo buri wese yisuzume, nusanga hari aho wari witwaye nabi uce bugufi usaba Imana imbabazi. Ihora ku ntebe y'imbabazi, irakubabarira, iragukunda, yagukunze urukundo rwinshi kandi iragukundana n'ubu, kandi iragushaka, iragukeneye. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo wisuzume uce bugufi, nanjye nisuzume nce bugufi aho nsanga naritwaye nabi. Ndabwira n'umuntu utari wakira Yesu Kristo umwami n'umukiza w'ubugingo bwe kugira ngo amwakire, igihe ni iki. Ndagira nkubwire ngo uri mu gihombo, mwakire, umunsi wawe n'uyu ntuhazi, kuko muri Yesu Kristo tuboneramo byose byiza, kandi tuboneramo n'amahoro, umunezero, ibyishimo, ndetse niwe tuboneramo ubugingo, kuko niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe uzajya kwa data atamujyanye. Ni ukuri mwakire, ugendane nawe, ntabwo uzicuza. Imana ikomeze ibiteho kandi bampere umugisha. Reka dushime Imana kubw'ubutumwa bwo mu ndirimbo. Data, mu izina rya Yesu turagushimye, turaguhimbaje, tugushimye neza n'urukundo dukunda, tugushimye ko watwereje umwana wa Yesu Kristo kugira ngo azadupfire tubabarirwe ibyaha n'ibicumuro. Mana wagize neza, turashima umusaraba, ariko cyane cyane turashima Yesu Kristo. Mana, aya masaha abankurikiranye ndabasengeye kugira ngo bajye bahora bazirikana kuri iyi neza wabagiriye n'iyo wangiriye. Oh haleluya! Bakwiteho, bakugire uwa mbere mu buzima bwabo, kandi ubahe gukiranuka ku gato no ku kanini kugira ngo bazasoze urugendo amahoro. Kiza abarwayi mu izina rya Yesu, bafite inimba n'agahinda b'amahoro y'umutima, agura umurimo wawe Mwami, ugabanya abarimbuka wongera abakizwa, kandi Mwami abatarakira Yesu Kristo nk'Umwami n'Umukiza w'ubugingo bwabo bahe kumwakira. Urakoze Mwami, hindura abadahinduka, batarakumenya bahe kukumenya. Icyubahiro ni icyawe ubu n'iteka ryose, amen. Mwakoze cyane, Imana y'amahoro ikomeze ibane namwe kandi bamere amahoro itanga, iruta byose ikomeze ibarindire ubugingo, naho ubutaha, bye.